Tutarabaho, tukiri mu nda y'ababyeyi bacu, cyangwa se tukivuka, twari turi bande? Ubu aka kanya iyo umuntu akubajije ngo uri nde, uvuga izina ryawe, uvuga aho usengera, uvuga umurimo ukora, uvuga aho utuye, ariko se mbere y'uko uba ibyo ngibyo, ubundi uri nde? Kwisobanukirwa, kumenya uwo uri we, uri nde? Ukimara kumenya ko ukuboko kwanjye, intoki zanjye, umutwe wanjye, amaso yanjye, umubiri wanjye, amaguru yanjye, amaboko yanjye, ukimara kuba ibyo ngibyo bikugize, ibice by'umubiri byose bikugize, ukimara kuba ibyo bice by'umubiri, ubundi wowe ubwawe uri nde? Uri nde mu by'ukuri, uri nde? Ukimara kwisobanukirwa, kumenya uwo uri we, kumenya ko ukimara kumenya ko ibice bikugize ari wowe w'uwo nguwo, ukimara kumenya ko amaboko ni ayawe, amaguru ni ayawe, igice cy'umutwe ni icyawe, igihimba cyose cy'umubiri ni icyawe, ubundi wowe nyirizina uri nde? Ukimara kumenya ko ari wowe wawe, ukimara kumenya ko iyo umuntu akubajije uwo uri we, uvuga idini, uvuga amazina, uvuga aho utuye, mbere y'uko umenya aho usengera, kugira ngo umuntu nakubaza ati uri nde, ukavuga aho usengera, ubundi uri nde wa nyawe? Ubundi uri nde? Iki kintu nakibajijeho kenshi kenshi gashoboka, ariko ubu aka kanya noneho ndi kubaza ngo uwampa igisubizo cya nyacyo, uwabasha kumpa igisubizo ni nde? Uwabasha kumpa igisubizo nanyandikira ambwire, ampe igisubizo ari nk'umuntu umubajije ati uri nde, wasubiza ngo iki? Wasubiza ngo iki umuntu aje akakwegera akakubaza ati ubundi mu by'ukuri uri nde? Uri nde wa nyawe? Uri nde wa nyawe? Umuntu akubajije ati icyo igisubizo, umuntu akubajije ati icyo igisubizo ugomba kumpa, cyangwa se umuntu akubajije icyo kibazo akakubaza ati ubundi wowe wa nyawe uri nde? Kugira ngo umuntu agusobanukirwe amenye uwo uri we ku giti cyawe, ari nkawe ubajije icyo kibazo cyangwa ari nkawe ushaka igisubizo, wumva baguha ikihe kibazo, baguha ikihe gisubizo? Nzi neza ko abantu bakurikira iyi videwo muri benshi, kandi nzi neza ko umuntu aba yifitemo igisubizo cyo kuba yasubiza, kandi buri umwe wese aba ashaka igisobanuro cyiza gisobanutse. Umuntu abaza igisubizo akeneye igisobanuro, hanyuma igisobanuro niteze rero kugira ngo umenye, kandi abantu benshi bafitiye amatsiko yo kugira ngo bamenye umuntu akubajije ati ubundi uri nde, kugira ngo umuhe igisubizo gisobanutse, wamubwira ko uri nde? Mu by'ukuri mumbwire, mureke duhane icyo gitekerezo, nimureke igisubizo tugishakire hamwe, twese tubonere hamwe icyo gisubizo, kandi nzi yuko twese dukeneye kukimenya. Uri nde? Uri nde wowe uri nde? Ari njye nkeneye kukimenya, n'uriya akeneye kukimenya, nawe kandi ukeneye kukimenya, n'abariya bakeneye kukimenya, nabo bakeneye kukimenya, natwe dukeneye kukimenya, nawe akeneye kumenya igisubizo. Uri nde? Aho kugira ngo tujye tuvuga ibyo tubamo, ibice by'umubiri bitugize, Ibyo twirirwamo, aho dutuye, aho duherereye, aho dusengera, ubundi turi bande? Turi bande mu by'ukuri? Ubu ngubu wasanga hari ubyumva neza, akabikurura, akabyumva neza, akaba yatanga igisubizo nyacyo. Reka turebe, dufashe uduhe igisubizo hariya muri comment. Twandikire uduhe igisubizo aho muri comment kugira ngo buri umwe wese abibone. Hanyuma nitumara kubona icyo gisubizo, mugenzi wacu namara kutwandikira akaduha igisubizo muri comment, twese turaba twakibonye, muze guhita twese turahita tumusubiza, tumubwire niba ari byo cyangwa se bimeze bite. Reka dutegereze.